urumva hashize iminsi igera ku 9 bibaye byabereye muri hoteli imwe iri mu Kinigi hari abantu bafunzwe harimo abasirikare harimo abayobozi Musanze harimo vice mayor mu karere ka Musanze harimo ba gitifu uburo ahubwo twitegure ngo nyuma y'iritangazo turaza kubona nyine babandi banze kubwira itangazamakuru byacu ngo bibagaragaze ariko turaza kubabona. Connection TV tubifurije kugira ibihe byiza mwese mudukurikiye muri aka kanya tuje ngo tuganire amakuru arimo aragenda avugwa hirya no hino mu gihugu hari amakuru menshi arimo aravugwa ariko kuri inshuro nagira ngo twinjire ku itangazo rimaze kujya ahagaragara mu kanya shyizwe ahagaragara n'umuryango wa FPR Inkotanyi n'ubutumwa bugenewe abanyamuryango ba FPR Inkotanyi bujyanye no kubumbatira ubumwe bw'abanyarwanda. Angel itangazo ushobora kuba waribonye ariko nagira ngo abadukurikiye mbanze ndi basomere hanyuma nge nawe twinjire turiganireho cyangwa se turebe aho bihuriye kuko na n'ubu buryo tubayeho muri iki gihe hari ubyo itangazo ravuga ngo ubuyobozi bw'umuryango FPR Inkotanyi buri butsa abanyamuryango bose ko kubumbatira ubumwe bw'abanyarwanda ari inshingano ya buri wese nubwo hari intambwe yatewe hari ibikwiye gukosorwa kuko bishobora kuba intandaro yo kubangamira ubwo bumwe. Urugero rwa vuba ni ibirori byiswe iyimikwa ry'umutware w'abakono ryabereye mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze ku itariki ya 9 Nyakanga 2023. Ibirori nk'ibi ntabwo ari urugero rwiza mu kwimakaza ubumwe n'ubufatanye bw'abanyarwanda bose. Imitekerereze, imigirire n'imyitwarire nk'iyo bigomba guhinduka kandi abanyamuryango babigizemo uruhare. Umuryango FPR Inkotanyi urasaba buri munyamuryango wese kugaragaza kwitandukanya no kwamagana icyo ari cyo cyose gishobora gukoma mu nkokora intambwe yatewe. Buri wese agomba kubazwa inshingano ze mu gihe habaye ikibi ntacyamagane ngo yitandukanye nacyo cyangwa se akagihishira. Abanyamuryango barasabwa gushyigikira kubaka ubumwe bw'abanyarwanda no gukomeza guha urubyiruko icyizere cy'ejo hazaza mu gihugu abanyarwanda babanyemo neza. Murakoze. Itangazo ryashyizwe ahagaragara n'umuryango w'umunyamuryango bwa FPR Inkotanyi ku itariki 18 Nyakanga 2023. Anje ngo ayikaze muri iki kiganiro rero iri tangazo waribonye. Itangazo narindi munyuza amaso naribonye. Iri tangazo ukimara kuribona Anje uri umunyamakuru umusinia umwanditsi mukuru mu kinyamakuru umuseke.rw. Abanyamakuru bandika burya mufite ukuntu mufite amakuru menshi mufite na n'ubusesenguzi bwimbitse ku bintu biba biri kuvugwa ndagira ngo tuganirize kuri iri tangazo. Iri tangazo biratangaje kuba risohotse ubundi iyi nkuru twari tumaze igihe tuyicukumbura dushakisha amakuru kuri yo kuko ni inkuru yabaye hafatwa abayobozi batandukanye bishobora kuba biri mu rwego rw'iperereza cyangwa se hari n'abagomba guhanwa kubera yuko banyuranyije n'amahame y'umuryango. Inkuru ndumva tuyimaranye hafi urumva hashize iminsi igera ku 9 bibaye byabereye muri hoteli imwe iri mu Kinigi y'umugabo uravuga yuko kwimika umutware w'abakono byabaye ku itariki 9 z'ukwezi kwa 7. Icyo gihe amakuru yaravuzwe hari abantu bafunzwe harimo abasirikare harimo abayobozi Musanze harimo vice mayor mu karere ka Musanze harimo ba gitifu b'imirenge ariko urwego bafunzwemo bishobora kuba ari ukubabaza mu buryo bw'iperereza twagiye tubaza dushakisha amakuru ntitwayabona ariko ni igikorwa cyabaye twari tuzi yuko cyari gikomeye cyane ndetse cyashoboraga kugira impact ku rwego nk'uru nguru nyine tubibonye kuba FPR isohoye itangazo yibutsa abanyamuryango bayo ko igihugu cyubakiye ku bumwe hadakwiye kubaho inama ihuza abantu bitwaje akarere bakomokamo kuko FPR rwanyironda akarere kubaka ibintu bishingiye kuvanga ubwoko ngo abangaba naba bagashyiraho umutware mu by'ukuri ntabwo twari tuzi neza ko inama yahuje abantu bakomoka mu bakono ariko ntabwo twari tuzi icyo iyo nama
yari igamije gusa twamenye amakuru ko muri iyo nama habayemo n'igikorwa cyo gutanga fundraising gutanga amafaranga ntabwo tuzi icyo ayo mafaranga yaragamije gukora ariko byanga byakunda nyine ubwo inzego zakurikiranye icyo kibazo niyo mpamvu zafashe icyemezo cyo gusohora itangazo kuri uru rwego rero byaba bitangaje biratangaje uburyo abantu bashobora guhura bahuriye ku kubwoko abakononi nk'uko tumvuga abanyiginya batsobe abakono ni bamwe mu bwoko ni bamwe mu miryango ya kera y'abanyarwanda kurumva niyo tuvuze ubwoko mu Rwanda rigiye bifata indi ntera ariko ni nk'uko umuntu yakumva abanyiginya abatsobe abacyaba n'abandi babasinga n'abandi ariko ntabwo buri muryango wose wavuga ngo ugiye guterana ushyireho mutware wawo Subundi byahozeho no mu mateka ko umuryango runaka bagufite umutware cyane ibintu bishya bari bazanye mu mateka y'abanyarwanda tuzi tuzi umwami tukamenya abatware wenda mu miryango y'abantu mu miryango y'abantu ariko mu muryango mu buryo butari ubwamoko mu muryango ngo tuvuge umuryango wa kanaka tujya tubibona mu bukwe abantu bagiye gusaba umuryango uhagarariwe na kanaka cyangwa se abantu organisation y'abantu iri imbere bakaba bazi yuko kanaka ariwe bagezeho ibibazo byabo ariko ntago ari ku rwego rw'uko abantu bahurira muri hoteli bakaba ngo tugiye kwimuka ntabwo bamwita umutware uhagarariwe umuryango ntago yitwa umutware uhagarariwe umuryango ntago aba ari umutware aba ari umukuru w'umuryango nyine mu miryango yacu ya kinyarwanda uko tuyize iki kintu rero niyo mpamvu ngira ngo FPR yasohoye iri tangazo yibutsa abantu ko u Rwanda mu ntego za leta ni leta y'ubumwe hari uce mu ryo kuvuga gatubwo ndimo nibaza ikibazo hari abantu warukomojo bafunzwe cyangwa se batabwiye bimaze iminsi waru nabo bari mu bakonose kurikije inkuru mwayitohozaga ariko mbabarire kuko ni responsabilities zitandukanye ni responsabilities zitandukanye hari nk'aba abiyo nama yabaye ntibatanga amakuru hari abandi bemeye ko inama nk'iyo ngiyiba donc ngira ngo byabaye ku rwego ruri rwo kubazwa inshingano kandi ngira ngo no muri iryo tangazo birimo kubazwa inshingano buri wese agomba kubazwa inshingano ze mu gihe habaye ikibi ntacyamagane ngo yitandukanye nacyo exactement cyangwa akagihishira nibyo navugaga nuvuga ngo ibaze kuba wenda nka meya bamutumiye muri iyo nama agiyeyo ariko ntakoze raporo y'ibyavuzwe waze nk'umukuru wenda ukuriye abasirikare yari ahari cyangwa se yarabyumvise cyangwa se ntiyanabimenye gute ibintu nk'ibyo biri kuri urwo rwego biba ntabimenye harimo n'abayobozi bo ku rwego rwa sena mu makuru dufite ko harimo umuyobozi umwe wo muri sena nawe ushobora kuba yarafashwe mu kugira ngo atange amakuru muri ibyo ngibyo cyangwa nawe yarabirimo urumva ni skandale ni skandale ibi rero nk'umunyamakuru uba wandika inkuru ariko nanone ukurikirana amateka ubuzima abaturage babayemo imitekerereze kuba FPR yateye ino ntambwe ikagira icyo ibivugaho ikanabahana warning niko navuga abantu byashoboraga kugira ingaruka ki yitabikora kuri uru rwego ntabwo navuga ngo byari kugira ingaruka ki wenda ku rwego rw'ubuyobozi ubundi bibiliya ni bibiliya cyangwa ni imvugo isanzwe ngo nta ukeza abami babiri ese ubwo nimba umuntu afite umuntu yimitse aramutse amuhaye amategeko y'ibyo ari bukore nuri bose we mu nshingano akamuha amategeko yakumvira nde yareka nde icyo ni kimwe ikindi kuba leta y'u Rwanda ni leta y'ubumwe ni leta mu migambi yayo mu itegeko nshinga
nta nama na nkeya ntago ryemera ko abaye inama ziteranya abantu zishingiye ku bwoko muri principe zigize itegeko nshinga harimo kurwanya ikintu cyitwa ingengabitekerezo kandi ubwo ingengabitekerezo ishobora kuvaho ngaho ko abantu bashobora guterana bahujwe n'ikintu n'ubwoko ntabwo itegeko ry'u Rwanda itegeko nshinga ry'u Rwanda ntabwo ribyemera abantu n'abanyarwanda ubwo rero umva iyo wahamagaje abantu bikanarange bavuye ku mpamvu z'ubwoko harimo gutandukira ibiri muri za principe zigize itegeko nshinga n'amahame remezo ya RPF kandi abagiye muri iyo nama harimo abayobozi harimo abantu muri RPF nicyo narimo nibaza nkavuga abantu bari intellectuel n'abantu bafite experience muri ubu buyobozi kuki bakora ibintu muri ubwo buryo gena nkeka ko bwaba buri nkana cyangwa hari ibintu muri kizarongo je péché par action par omission mu byo nakoze n'ubyo nirengagije gutunganya urumva hari ibyo umuntu akora yabisuzuguye on sait jamais urumva ni ibintu biri ongoing bashobora no gusanga hari izindi tension cyangwa hari indi migambi yari byihishe inyuma ariko ikintu gihari nuko bira ni ikintu gikomeye kuba abantu baterana bagateranishwa no kugira ngo ba ku mpamvu za zijyanye na n'ubwoko icyo mbona no gukumira ko ejo nabandi batabikora ejo nabandi bakabikora none ugasanga ubwo abanyagisenyi bagiye ukwabo abanyamusanze bagiye ukwabo igihugu kikongera kikisanga abanyakirehe bagiye ukwabo ubwo bikaze none ugasanga ya desordre cyangwa bya bindi abantu bavuga yuko barwanyije barenze birongeye biragarutse ubwo ejo urumva umuntu nimba bateranye kuri izo mpamvu ejo najya gutanga akazi byanga byakunda azahita areba wa mwana wa kanaka ubwo cya kimenyane kibe kiraje ariko noneho birenze ikimenyane ahubwo gishingiye ku moko ntekereza yuko ari mu rwego rwo kugira ngo bacubye ba mu by'ukuri berekane bakumire bagaragaze yuko icyo kintu kidakwiye kandi ngira ngo biri muri iri tangazo rya RPF inkotanyi hanyuma tugana ku musozo mu bushishozi bwawe batanze urugero bavuga ngo iyi mikwa ry'umutware w'abakono ahangana ngira ngo umbwire ese uguhura kw'abakono no kuba bari bagiye kwimika umutware wabo uratekereza mu bushishozi bwawe ari iki cyatumye RPF ivuga ngo oya hangaha nabwo ibi bikwiriye ari uguhura kw'abakono bonyine wenda bagiye kwisangirira agacupa no kuba bari bagiye kwimika ni iki wumva gishobora kuba kiri skandale ariko urumva ni igikorwa cyateguye ku rwego ruri de grande envergure ni igikorwa kinini cyatumiwemo abantu bari mu nzego zitandukanye ahubwo igitangaje skandale irimo ni gute umuntu agenda akamenya umuntu wese basangiye ubwoko uri mu myanya runaka akanamuhamagara kugira ngo bahurire muri hoteli baganire ku bwoko bwabo bivuga ko ubwo bishatse kuvuga ko abantu ubwoko bari kubugendana mu mutwe ni skandale aho u Rwanda rugeze ntabwo umuntu yarakwiye gushyira imbere azi neza amateka u Rwanda rwanyuzemo azi neza ikintu cyitwa genocide impamvu genocide yabayeho azi neza ikintu cyitwa ihezwa ikumirwa ironda karere byabaye mu Rwanda hanyuma akabazi neza n'amategeko harimo n'abayashyiraho akabirengaho akajya guhura n'abantu ku mpamvu zijyanye n'ibyo ngibyo mu by'ukuri ni skandale niyo mpamvu navuga ngo FPR nyine yabirebye niyo moteri irebera
abanyarwanda mu gihe ifite ubutegetsi bigira agaciro gakomeye ku muntu urimo wumva iki kiganiro kuba FPR ntabwo ari abantu bose bari bamenye iki gikorwa nabacyumvise bacyumvaga kuri social media ariko bikagarukiraho ngaho ariko ni igikorwa gifite abantu bakirimo kubazwa ibyo byabaye noneho gikurikiwe n'itangazo swat kuba tutarumva ngo kanaka mu buryo b'officer ngo kanaka yafunzwe cyangwa yirukanwe cyangwa yagize gute nabyo birashoboka gukurikiraho hari inkurikizi zishobora kuva kuri iryo tangazo kuri iryo tangazo kuko igikorwa cyo hari ibyakurikiyeho nyine hari nakubwiye ko hari abantu amakuru dufite ko hari abantu bafunzwe nabibajije abayobozi batandukanye cyane cyane abishinzwe ariko ubutumwa bugarukira bumera nk'aho bwaguye mu mazi wenda ni ukubera ko byari biri mu iperereza cyangwa se ni ukubera ko byari birenze ubushobozi bwabo birashoboka burya hari amakuru ntabwo ari ngombwa ko amakuru yose avugwa birashoboka ko umuntu ashobora kuvuga ati amakuru nanjye ntiyatangaza ashobora kongeraho ingaruka akabyihorera ariko cyakica iperereza ni rwo rwego nabifatamo ariko urabona ko ingaruka nyine irakurikiye ntabwo twari twiteze yuko itangazo nk'iryo ngiryo ryasohoka ku gikorwa kitakwiriye muri rubanda ariko ni ukwerekana ko ku kintu cyitwa amahame agenga u Rwanda n'abanyarwanda u Rwanda nyine ni urw'abanyarwanda ntabwo ari urwa kanaka kuko iyo abantu batangiye kwishyira muri groupe nibyo bishobora kubyara ikintu gikomeye noneho ugasanga kanaka arazira ko yagiye ahantu ngo ntago ariho muri uwo muryango akaba yabirenganiramo kandi ibyo ngibyo nibyo imyaka 30 igiye gushira abantu bamaze barwanira n'indi yabibanjirije ibitambo bya Perezida Kagame yavuze ko Jokote Perezida Kagame yaravuze ngo amateka yanditswe n'amaraso ntabwo azasibishwa wino yikarama icyo ni ikintu gikomeye nibyo byose uburaho ahubwo twitegure ngo nyuma y'iri tangazo turaza kubona nyine babandi wenda banze kubwira ibitangazamakuru byacu ngo bibagaragaze ariko turaza kubabona ingaruka zo kuba accountable zigomba kubageraho ingaruka zo kubazwa inshingano kurebera ikintu kibi ntucyamagana turaza kubabona voilà tugana ku musozo mu minsi ishize mu karere ka Ngororero harya Ngororero aho njyanama yegujwe yose ni muri Ngororero niba byibuka ni mu karere ka Rutsiro ni Rutsiro wawe ni Rutsiro muri Rutsiro njyanama yaho yose yaregujwe kubera impamvu abantu bavuga bati ntago ibintu bisanzwe bibaho ntabwo twe twiteze ko ibintu byabaho tubifata nkaho abantu bose nyine utundi turere dukwiye gukuramo isomo kandi byanze bikunze bari kuyemo ku buryo bidashoboka ko twapfa kongera kumva abantu beguriye rimwe kubera ko hari icyo bizi uyu munsi abayobozi cyangwa se n'abandi bantu bashobora kuza muri iyo mitekerereze mu mboni zawe z'ibitekerezo ni irihe somo bakwiye gukura kuri iki kintu nubwo hari ibindi bishobora gukurikiraho ni irihe somo ubona bakwiye gukuraho ikintu bagomba gukuraho ni uko mu Rwanda ariko no mu bindi bihugu bigendera ku mategeko ubundi nta muntu akabaye hejuru y'itegeko umuntu wese yagakwiye kubaho yubahiriza amategeko none umuntu uzi ubwenge akwiye kureba umurongo nyine igihugu cyafashe umurongo igihugu cyafashe kuko nk'ubu ngubu simbizi sinzi neza ariko umuntu aramutse akubwiye ati wenda abantu abanaba muri ya moko yacu abanyarwanda tujye mu nama yabo ibivuga gutyo akakubwira titre y'inama byanga byakunda abashobora kuba bajyayo kubera impamvu bazi bashobora kuba bakeye ntibivuze ko atari abajyamo ariko ikintu cyitwa umutimanama w'umuntu mu Rwanda ukwiye kumwereka yuko bigayitse kuba yashyira ubwoko bwe imbere kuruta kuba abantu ari abanyarwanda kuba yajya mu nama nyine nk'iriya
na makuru ari agishakishwa ariko hari amakuru dufite yuko hari abantu bagiye batanga amafaranga abandi batanga inka abandi batanga ibiki ntago nzi ngo bigamije nimba byari bigamije guhabwa uwo mutware kugira ngo agire imbaraga ntabwo mbizi ariko urumva ni ibintu mu byukuri ntabwo ubuyobozi ni bumwe buri FPL yibukije iti ubuyobozi ni bumwe hari ubuyobozi bushyirwaho n'abaturage nimba ushaka gukore gushyiraho umuyobozi umuntu witwa ko ari umuyobozi hari inzira binyuramo bica muri referendum ubwo abantu babanza bakoba ati ntago dushyigikiye ubu buryo tuyobowemo noneho turashaka gushyiraho umuyobozi muri ubu rwego abantu bose bakabyemeza bakamwemeranyaho nimba ari ushobora kujya ariko ikintu gihari byo ni ukujokinga ntabwo bikwiye abanyarwanda tumenye yuko turi abanyarwanda mbere na mbere y'ibindi byose ibyo bindi by'amanjwe byo kuvuga ngo umuntu gutakaza umwanya umuntu avuye ikigaragiye mu nama ivuga ku moko biraza kungura icyo umuntu ikindi kandi bari abantu ntibakwiye kumenya amakuru buri abantu bafite amakuru y'ibintu ngo babimenye ndavuga twumvaga itegeko nshinga rirahari kandi riranditse somewhere amahame ya FPL arahari ari clear aho ugasanga abantu ntago bafata umwanya ngo basome bamenye amakuru mu buryo bufatika abantu ni abintelektuel icyo mbona hari n'igihe abantu bategura igikorwa bibwira yuko ari innovation bazanye ariko nyuma ugasanga mu rwego rw'amategeko batandukiriye cyangwa bakoze amakosa ntawe dutemeyeho itaka ntawe dutemeyeho iteka inzego zibishinzwe byanga byakunda zigomba kureba nimba harimo ibyaha ababiryozwa bakabiryozwa ariko icyo twavugagaho kuri iri tangazo ku rwego rwa mbere nuko umuryango RPF wibukije abanyarwanda ko bagomba kuba umwe bagashyira imbere ubunyarwanda kubera yuko bamwe mu banyamuryango bawo wabonaga ko batandukiriye kandi icyo batandukiro ni kiriya gikorwa nyine cyabaye ku itariki 9 z'ukwezi kwa 7 muri uyu mwaka voilà anje ndagushimiye cyane kuba tuganiriye muri uyu mwanya utari muremure ariko mu byukuri hari icyo bifashije abantu kumenya ibirimo biravugwa ndetse n'amakuru ari hanze ahangaye ibihe byiza rero wowe utarakanda subscribe nawe ubikore biraza kuba ari ingira kamaro cyane thank you so much anje murakoze cyane connection tv kandi abantu bakore subscribe bakore batange comment ibyo tuba tuvuze ntabwo ari principe ni amakuru tuba tuganiriyeho twaganiraga ku itangazo rya sowe na n'umuryango wa RPF inkotanyi kuri icyo gikorwa cyabaye sowe wakurikiye ikiganiro inama nka ziriya zirakwiye muri uyu mwaka w'2023 cyangwa abanyarwanda bakwiye gutekereza ibyagirira akamaro abantu bose muri rusange kuruta kwirebaho abantu bamwe bakomoka hano murakoze cyane.